si nkuko bisanzwe. Amazina yanjye bwite murayazi ni Leonce, ariko ubu narabasabye ngo ahangaha ku Nyombya TV Cinema mujye munyita Mutesi. Rero nongeye kugaruka muri studio z'Inyombya TV Cinema. Nari njenje kubashimira no kubabwira ko rwose iyo umuntu umuhaye ntashime aba ari ndashime. Ni ukuri ngarutse kubashimira. Bazanira n'umutumirwa nk'uko twabibasezeranije ko tuzajya tubazanira abatumirwa. Umutumirwa namuzanye rero nguyu yatangira abibwira amazina. Okay, murakoze. Amazina yanjye nitwa Nitanga Harifa. Ikaze. Ya murakoze. Ikaze muri studio z'Inyombya TV Harifa. Yes. Amakuru. Yowa ni neza kabisa. Ariko se uko ko. Okay, so kuguseka ni ibyishimo, nishimiye kwakira umutumirwa nawe. Nishimiye kwakira umukitsi nawe muri studio. Sinzi rero hari uwakuraritse byanga bikunda. Yego. Arakubwira ati hariya kuri channel yitwa Inyombya TV ikorera hanaha, ifite ofisi hariya. Wakora bakora batya ndakeka ari uwakuraritse. Yes, arari. Baba barakubwiye? Umuntu twari dukeneye uwo ari we? Barabimbwiye. Okay, ni karibu ikaze. Murakoze. Abantu mwe nk'uko twabibasezeranije hari umukino hano tujya twigisha wo kwirwanaho, uburyo umuntu agiye kuguhohotera uko wirwanaho. Rero umuntu usanzwe twigisha mumaze kumumenyera, twigisha uburyo twakwirwanaho hari igihe kuduhohotera, muramumenyereye ni Murangwa. Rero twashatse umuntu urenze kuri Murangwa ku buryo arusha ubumenyi cyangwa se ubushobozi. Sinzi niba uriya mukino usaba imbaraga, simbizi. Ese uwo mukino urawuzi? Yego ndawuzi. Yes, ufite ibintu experience. Yego. Yes. Umba nuri mutoya se? None se ubutoya nibwo experience? Abantu. Okay, ni byiza tuguhaye ikaze. Rero dusanzwe hano kuri iyi channel yacu yitwa Inyombya TV. Hacaho filime ya mabukwe, hacaho uwo mukino. Turategura no kujya ducishaho ibiganiro byinshi n'amafilimi atandukanye menshi. Twasezeranije abakunzi bacu rero ko tuzatumira umuntu urenze ku muntu wari usanzwe atwigisha. Rero umva bari bumbwize ukuri kuko ibyo ugiye kumbwira turi bubikore. Yes, nari tayari ariko nta kibazo. Okay, bivuga ubibwira bariya abantu bagiye kukubona. Yes, ndabibona nyine. Ushobora kureba ingano yanjye ukuntu ngana ukaba utabyemera, ariko ngiye ndi tayari kubikora nta kibazo. Ni ukuri? Yes, nta kibazo. Okay. Wazanye inifomu? Yes, ntabwo wita inifomu. Bayita gute? Iriya ni umwenda wa karate bawita kimono. Kimono. Aho hambere nkaba ndakotoye. Ahubwo se ko numva. Nyine nari nanze ku kimono. Ndayizi ndayizi, iriya myenda bambara ko ari kimono. Bo nanjye nayambayeho gakeya. Wayambayeho gakeya ukaba nayuzi? Nyine ndayizi, nanze kuvuga kimono nagira ngo numve kuyizi. Niyo mpamvu mvuze inifomu. Rero nsanze nawe kimono yizi, nagira ngo numve ko uje kudutuburira. Ubwo mbese warebye impagararo yanjye ubona nazi na kimono. Okay, umbabarire ntabwo nagupinze. Bantu mudukurikiye, bantu mwiteguye kubona uyu muntu urenze kuri Murangwa, basi Imana imbabarire ntabwo ari ukugupinga, ariko nge ndabona uri umwana kandi Murangwa uri hari yafite ibiro. Kubeshya ni kubi. Mwana wanjye nakubyara rwose cyangwa se ukaba na musaza wanjye, ni ukuri umugabo uri hariya afite ibiro. Okay, ushobora kuza twakwifatanya, ntabwo nagusubiza inyuma rwose hoya. Twakwifatanya ukaza twese tukigira hamwe twigisha abanyarwanda ibyo dushoboye, ariko nyine tutaje tuvuga ngo ndarenze. Harya ubundi mutandukanira si ku mikandara? Bitandukana ku mikandara. Murangwa umva nkubwira umukandara afite. Afite icyatsi. Afite icyatsi? Ngafite iki? Suhabutse? Ahubwo biransigijwe nanangaje. Abo ngabo uwo ni umunyeshuri muto mfite. Yes, mwanyumviye mwakabyara. Mwabonye ibintu Murangwa
akora umva ngo ramye eh ubona mu nyeshuri muto yamfite nyiro ine ngo musabutirariye ngo ntarongo ari nkumi nawe mukanya ndaje ngushire mu kibuga ariko se ko ngiye mba uri tayari ngiye ndi tayari oya vugisha kuri uri tayari ngiye uvuze murango sentira afite eh umuto ya wanje ni afite ufite we ufite sentira sabuti gifite sentira black belt na danim yego yes I'm sure wabizanye yego nabizanye reka nkwereke umva mwabantu nta mpamvu zo kumutinza muri studio nta mpamvu zo kumutinza hano ngo twirirwe tuvuga amagambo ngo duce hirya duce hino nicyo twamuhamagariye tugende mu kibuga ngiye na kibazo ndi tayari tugende tugende na kibazo ariko se tukiraho Mano tari gutinya murango agiye rwose ri concert. Ariko wonde ariko sho ko yara gwabuye. Okay so kumpabura wenda mukumpabura mpabura muri filme. Bari umugabo ugira amahane. Si cyo tugendere. Okay. Ahubwo nimero yange wikuye. Nyine ngiye nabo nagiye kuri Facebook kora ko ngiye ngunda kuba following nyine. Kubera ibikorwa mukunda gushyiraho. Nono narashoranye nyine mbona hari season utangiye gukina ibijyanye n'imirwandire masho arts. Nono ngiye nyine umva ngenda bikunze kubera ko ni ibintu byanjye kuko si n'ubwambi nawe ndikoze yes ara mu gano shobora kubivisa yes nirabonye nimero za wabaye mbwo muhamagara okay nagatangaye no kuvuga ngo wagiye Facebook uhabona link winjira YouTube yes ubona nimero yanjye yes muri uyu mukino wa karate kwira ko nari nangiye nyine kubona batangiye postinga nyine ibintu byanjye n'amashow arts rwose nazino filme za mabukwe Eh nayo urayize? Yes, ndabize. Wow, akunzi wanje, wakunzi ba mabukwe, nungutse ndi mukunzi wa mabukwe wayikuye kuri Facebook. Facebook wose turashyira link, turasharinga ahantu henshi, nta hantu umva turagerageza pe kugira ngo iyi filimi zamuke, tuzategure season 2 mwarayimenye. Kumbi nawe waburebye muri mabukwe kuko niho hantu haboneka nimero yanjye. Yes. Nutarubiza bimenye umuntu ushaka nimero yanjye. Ayikura muri filime ya mabukwe ukanze epfo gatoya ubitu yibona urumva n'uyu nguyu kugira ngo angereho aciye muri link ya mabukwe niwe akuye nimero yanjye waretse ukazaza kwikinira muri filime ya mabukwe ntuje mu byimirwanire oya ngiye gura mu buzima nyine ngiye ngo ndabone ibintu byimirwanire umva tugende bakunzi bacu bakunzi b'inyonge TV bakunzi ba mutese by'umwihariko Kose uyu muhungu ndamujyanye mu kibuga ngiye kumuhuza na murango ariko na nkibisubiramo nubona bitari gucamo nyine ubikira kajesho tutaza gusebera oya ngiye tugende nta kibazo ngiye tayanga tugende nta kibazo yemwe mwabantu mwe ibyo mbonye wa muhungu mwebwe mubonye kira sinjye kubabeshya ndumva mpabutse mana yanjye none se se mbaraga zawe nese ziriya ngo umutera bahumva bimeze bite eh ziriya ni ibintu nyine umuntu yitoza akamenya ntabwo avuga ngo yitobe ubyisanga ni ibintu bisaba umyitozo bimbwirire bari abantu ubari bureba Ah. Ubibambwirire. Okay, ibi ni ibintu nyine bisaba kuba wakitoza. Naga ari ibintu uvuka ngo cyikoze ushaka kwivuga gasanga ni impano yawe. Ukabasha kuba wabyisangamo. Nono bigatuma nyine wabona opportunity yo kuba develop iyo impano yawe. Ikamuhumwe nyine yuko ya impano yawe izamura. Ako nawo bira byo gutera igipfunsi kumva gifite imbaraga. Ni umyitozo. Ubu wabitangiye ufite imyaka ingahe watangiye uyu mwitozo mu gihe kingana gute? Ah nabitangiye mfite imyaka 10. Hey. Hey nabitangiye mfite imyaka 10. Niba atari banga ufite imyaka ingahe? Aho mfite 20. Mwami wanjye mwumve mwabantu. Imyaka 10 yose uyu mwana yikoze ibirere atera imigeri nk'iriya mwabonye mwabibonye akize ukuntu nabanje mubazanga uyu niwe muntu urenze ngo banzaniye ariko namwe ndakeka ibi bintu mwabibonye yego witeguye kunyigisha yego nta kibazo
bibarize mwabantu ibi bintu murabona nzabishobora Yesu wabibasha twako twebwe imikino amasho atsi nago igira imyaka igenderaho mu myaka yanjye mu ngano yanjye ibi bintu nabishobora mugere nkaje nkunaga kuri Yes ni sport isanzwe biroroshye cyane nyine ushaka kubibona munabikorera hariya ukajyana ni ibintu babirenze cyane ariko nyine byose bisa mwitozo nabonye ngende unaga umugere mu kirere uzi ko nashakaga guhunga okay bakunze ibinyombya TV twarabasezeranije turababwira tuti tuzabazanira abantu bakaze barenze ku byo tuzi ariko rero ngiye kugusaba kandi wa musorewe amazina yawe kare wayavuze ndakeka bayamenye ariko ndashaka ngo uhuze n'umuntu wajya gutwigisha hano bazi cyane ku nyombya TV babwira uburyo bashobora kwirwanaho igihe umuntu agiye kuguhohotera kubera ko ndakeka ari nawe wakuraritse avuga ati hari umuntu ndenzeho ngiye kuzana icyagiye kuntangaza nagiye kubona mbonaza na wowe tata we akuzanye ntababeshye mwabonye ikintu nagizemo ikikango nkibaza umuntu urenze kuri murango okay rero ikintu tugiye gukora ngiye kuguhuza na murango noneho sinzi nibe nk'abantu sinzi niba agiye kumwigisha cyangwa se kwanza reka tubigire ibanga mugiye kubereba icyo bagiye gukora yemura murango yo rahira ko tahabutse ngwino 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 biteze suhuza abantu muraho nshuti z'inyombya TV nuko mwayibona twabukere hamwe na mere wacu hajamo no kumva basi nuko uvuga ngo uje wabwambariye rwose uje uvuga uti mbonye igipfunsi kiri hariya nje nambaye ararenze okay zana gatebe twicare okay ubundi hari ibintu nshaka ko munsobanurira ngiyewe muri uyu mukino ese ubundi uyu mukino witwa gute uyu ni umukino wa karate ese niwo mukino njyarugamba cyangwa ntago nzi kubitandukanya ni gute oya nyine hari mikino njya rugamba ariko iri mu byiciro bigiye bitandukanye okay yes nuko tugira ku ngufu tukagira taekwondo ni myinshi cyane ni mwarimo bizera twari twiza kubivugaho ushize twavuzeho reka nawe nkibariza akabazo muraho nawe ubwo taruri hano ariko nabibonye warebaga aricyo gitumye uhita ujya no kwambara imyenda y'akazi uyu musore wamubonye ute bo mu by'ukuri uyu musore nko nkamubonye abo tumaze iminsi tubana murabizi ngiye mfite umukandara w'icyatsi ariko uyu muvandimwe twatumiye uyu munsi afite umukandara navuga ngo ni umukandara w'abayobozi ha urakoze ukoze hasi unyibutse ibuye none se musore mwiza ndumva nta banga ririmo kuba twabibwira abanyarwanda n'abatabizi nkanjye bakabimenya wansobanurira imikandara njya mbona hari umweru hari umukara hari icyatsi hari amabara njya mbona atandukanye imikandara irutana gute yes murakoze buriya nyine iyo umuntu agitangira karate umukino njya rugamba atangira abantu nibo bari kudukurikira cyane atangira yambaye sentire y'umweru ubu uri umunyeshuri yes iyo ukiza bwa mbere ubundi ugomba kuhita wambara sentire y'umweru ibyo amaze kuvuga ni wa mukandara w'umweru nyine nta kintu na kimwe abari umweru nyine nta kintu na kimwe abazi na kimwe nta kintu na kimwe mbese abazi ni umweru nyine nta kintu na kimwe abazi nyine bivuze ngo umuntu yambaye umukandara w'umweru nta kintu na kimwe abazi yes ubwo nanjye niwo nzatangiriraho nawe niwo uzatangiriraho nkuko nashyiraho umushipiri nawe bitandukanye n'umushipiri biratandukanye okay ngaho noneho nsobanurira kuva kuri uwo mweru kuzamuka imikandara irutana gute yes ubundi iyo umuntu agitangira muri karate atangira yambaye sentire y'umweru yavuye ku mweru ahita yambara sentire ya jaune ari umuhondo yava kuri ya jaune agahita yambara sentire orange ubwibaye ingahe itatu ari wo mutuku nyine none yava kuri iyo orange agahita yambara iyitwa verte verte ni icyatsi icyatsi ubwo wambaye umukandara wa kane ubwo ni uwa kane yego yava kuri iyo verte agahita yambara iyitwa blue ubwo ni uwa gatanu ubwo ni ubururu yes none yava ku bururu akambara iyitwa malo maho isa nka shokora ubwo ni shokora yego yes yava kuri iyo malo akatambara umukara wow
ubwo ni ukuvuga ngo umukara ni kamwisho ah nagi ni kamwisho kamwisho ariko nyine urakomeza ukambara kitwa madani dani dance dani ni mikandara yongera ku mukara yes Nukufu ngo harundi udasa gutya. Bose bambara imikara ariko hari utuntu bagenda bashyiraho nyine batwita madani uzatubona tuba tumeze umwenda bakunda kudushyira ku mikandara y'umukara urutse tw'umweru. Ubwo uwo muntu abarenze. Ugiye ndushyiraho abo ngabo benshi barahari mu Rwanda. Bagiye bambara utwo tuntu. Yes. Ubwo wowe nta na kamwe urambara? Oya ngiye mfite kamwe. Kuko nyine ariko nago ari buri muntu wese ubishaka ugashyiraho. Biri kugenda biza abakunzi b'inyombya TV urumva hari akantu nungutse ngo nakadanse nakadani akadani muri make twibutse batukurikiranye yego iyo ubonye Sainte Noire ufite Dani ya mbere aba ari umuntu mu byukuri mu rwego rwacu aba ari umuntu ukaze ni impamo twicaranye n'umugabo ukiri muto umusore hano arakaze mwabantu mwe tubyemera arakaze natangiye mpinga ariko urakaze kandi kuraje yabantu meze rero nabasabaho gatoya ntago tugiye kurwana sindwano ariko sinagira amahirwe yo guhura n'umugabo mbonye mu bushobozi bungana butya na murangwa nizeyeho ubushobozi warusanzwe atwerekera uko twakwirwanaho kandi tuzanakomezanya ibihe byose nawe tugusaba kujya gusura inyombya TV kenshi mwankorera nk'akantu gato dukereka abanyarwanda muri za tekinike wagiye utwigisha zo kwirwanaho uyu muhungu nakunze imigera atera mbese gato k'iminota mike kugira ngo tutarambira n'abantu bari kutukurikirana mu by'ukuri nk'uko twasezeranyije abakunzi bacu b'inyombya TV nta rungu mugomba kugira ntaryo so mu gihe rero hari umushyitsi waje kudusura akabarenze ni byiza ko nyine haba akantu gato kugira ngo tubereke ubushobozi bwe n'uburyo arenzemo cyane ubwo rero kubereka nta gitangaza kirimo kuko n'umukino dukunda n'umukino duhoramo ntacyo babitwaye nange ndabikunda nzabyiga ariko ibara berika mu kabisa okay thank you yes so okay twatangira rero tukereka abanyarwanda tukereka inshuti zacu tukereka inshuti za zinyombya TV inshuti zanje muri rusange inshuti za murangwa ni inshuti tugiye kunguka kubera uyu muvandimwe watujemo umukurikirane umukino tugiye gukora kandi ikindi mbere ko tugenda twose nako tumukoze n'abantu benshi twabonye ko uyu musore afite imyaka 20 uratekereza umuntu ufite imyaka 20 akari kuri uru rwego so bize ngo rero nawe wasi utabikunda birakureba tuzazana n'abana bakiri batoya tuzazana abasaza abakecuru abadamu oya nta mukecuru cyangwa umudamu nzazana aha nanjye ntarabanza kubimenya bose atazagira umudamu uzaza akanseka akavuga ati mbega mutese arigisha n'ibintu ataze umva reka babanze baducishirizeho iminota mikeya ndaza mbasozereze ngira icyo mbabwira twagiye Respect. Oh, yes.
muri sport nge mbubashye mwese ndabubashye ko murandetse rero murakoze mura emere oya bo nabivuze ariko nabwiye yuko bose mu byo mu bikenge nshoboye nzabiba ariko nzabagenza nyambazanira abashoboye kungusha uyu ndamushimye imyaka ariko arandusha technique byonyine byo twambaye birabigaragaza ariko nabandi bazaza nemeye rero eh murakoze cyane bakunzi b'inyombya TV bakunzi ba filime yacu mabukwe bakunzi b'ibiganiro byinshi tucisha ku nyombya TV twabasezeranije ko tuzagenda tuzana abantu benshi batandukanye baturusha ubushobozi mu byo dukora si bigusa twababwiye hari n'ibindi n'ibindi hari filime mabukwe murayizi murayikurikirana hari n'indi filime tugiye kuzatambutsaho nayo ntabwo ngiye guhita mbabwira izina kakanya bigize ibanga by'umwihariko sindabimenya neza ndi kugenda nditinyamo gakeya ariko nimukomeza kuminsaba nimukomeza kuvuga muti na Mutesi najye muri uyu mukino nanjye nzagerageza nanjye ndebe ko nanjye ibintu nabishora amaze ahazibeshya hagiruza kumahotera irebere ibyo mukorera rero mbabwira ko filime ya mabukwe twamaze kubategurira season 2 iri hafi pe twereka mwihangane nkuko mwihanganye kuva twabahereza episode ya mbere ndakeka tugeze kuri episode ya kangahe mura tugeze kuri episode muzo twatagaga tuyo ku 11 tuyo gukomeza ku 12 urumva ko dusigaje afeshatu kuko ntari mbizi nuko nzi ko hari imirimo afitemo muri iyi filme nagira ngo numve ko koko abikora abizi nuko ubwo rero muri mabukwe ya mbere tugeze kuri episode ya 11 mumva dushigaje episode 4 ngo dusoze ya season ya mbere nkuko twayicishaga kuri Asaf Cinema niturangiza duce tubahereza episode ya 2 mwoka byarama nanje iyo nyirebye iyo episode nane sorry season ya 2 ni nziza pe ni nziza nkuko mpora mbibasaba inkunga yawe ikomeye nkorera subscribe niba utarayikora ariko ndabizi wowe warayikoze nkorera share y'impera inshuti zawe mbabarira ubinkorera iyo ni inkunga ikomeye uri kuntera o kandi like ushyireho comment utubwire season ya 2 turayiteguye twiteguye muri ubu buryo tuzayiguhera abantu bawe no kuri yo n'inkunga ikomeye mbaye mbibashimiye naye wa musore we rero uretse imikino urimo gusahara amafilme mugiye kujyamo mubonamo ya hano ku Nyombya TV Cinema n'ahandi bazamuhamagara ritayari ayo mafilme azayabonekamo tabona hano musore ushoboye umusore ukiri mutoya utazi ibingibi byonyine gusa rero mbashimiye ku nkunga yanyu ikomeye mpora mbaka yo kumfasha kuzamura iyi filime ya mabukwe n'izindi tugiye gucisha hano ndetse n'ibi biganiro n'iyi mikino yo kwiga kwirwanaho byose ni ibintu tuba dukeneye kureba bya buri munsi murakoze ciao ciao turi kumwe next